Bareyo murahari ndizera ko meze neza cyane bareyo ni muze tuganire equipe yanyu twaheze amakuru atari wivumbi rugaje twinjire muri equipe ya Rayon Sport mu nyimbo zacu z'uyu munsi nabwiye ko turaganira Rayon Sport aperi ndetse na ero ariko Rayon Sport yo rugaje yakomeje cyane muri transfer ya Katage irimo irasinyisha abakinnyi nyirango mwijoro ryo kwa mwijoro ryo ku cyumweru rushyira kwa mbere nibwo ku kibuga cy'indege bakiriye myugariro mu Senegal Omar Nyeng kumunsi wejo yagomba gukora imyitozo ya mbere mu Nzove kandi mu byukuri yarayikoze Monsieur Propre niko bamwita cyangwa se umusore utagira ikosa umusore usukuye utagira icyasha uyu munyasenegali yakoze imyitozo kumunsi wejo arabagiye mu Nzove bambwiye ko bamubonye ikoze imyitozo yoroheje ya décrassage wari uriyo yarameze gute yakiriwe gute yarameze gute uyu musore witwa Omar Nyeng Bon, tabwo imyitozo navuga ngo yitabiriwe n'abafana benshi cyane hari abafana nka 80 cyangwa 100 ntabwo barenga 100 ariko ntibanajye munsi wenda ya 70 niyo mpamvu mfatiye hagati ya 80 n'100 mu by'ukuri ni imyitozo navuga ngo itari ikomeye cyane kubera ko baracyari mu myitozo yoroheje ntabwo bari babona umutoza mukuru bari gukoreshwa n'umutoza wa fitness yarabanje abakoresha n'ubundi birumvikana imyitozo ya fitness bagakora amapompaje bagakora ibintu byo kugorora umugongo bagakora ibintu ibi bijya kumera nka mycartoma cyangwa se nko kurambura amaguru cyane usa no yatandukanyije utuntu nk'utwo barangije bariruka gatoya barashyuha nyuma bakina igice cy'ikibuga kwa kundi bafata ikibuga akakigabanyamo kabiri hanyuma barangiza bagakiniramo umupira bisanzwe nyine bagakora amakipe abiri Monsieur Propre kimwe n'abandi bakinnyi bari bahari Monsieur Propre cya mbere ntabwo navuga ngo yabonye teste ziremereye z'ubusatirizi kuko Rayon Sport ntabataka bezifite muri iki gihe ntabwo yari yahura birazwe yari ari inyuma rero adefanda cyo kuri kintu nakunze cyane impressionnyo kurusha ibindi afite touche nziza yo gukina umupira bisanzwe rero kujya kuri tushe se ateye ate nyine igihagararo cye igihagararo cyiza cyane ugenje n'abandi badefansiri ba Rayon Sport mushushanye mushushanye bariyo bamwumve uko ateye uko ameze igihagararo cya mbere ni umudefanseri muremure navuga yuko ashobora kuba ajya kureshya wenda na Mutsinzi Ange ariko we asa n'umutse cyane asa n'udafite navuga ngo umubiri munini abasenegali benshi nako bakunze kumera ku mafoto na mwongera ateye nka Kadima Ndiaye ajya yego nka Kadima Ndiaye ariko kandi Kadima aramusumba muburebure Kadima aramusumba uriya ntabwo ari muremure cyane nka Kadima niba nibuka neza uko nababonye ariko kaye rwose ni nka Kadima nirwo rugiza ahubwo nka Kadima ni umuntu nanutse ariko ukomeye pe amaguru ye amaboko yavambura kureba ukuntu inoza inyama zororoshe ku magufa nyine kwa kundi ubona umuntu wagira ngo nta binure na bike yafite nubwo ngo ni bona akomeye inyama zoroshe ku magufwa nta kindi kintu no mu maso ibitwita amavuta ibi ubona umuntu ngo abafite ngo itoto ngo urabona nta gutya twita dufite gutama ngo ngo rimeze kuntu ngo ryoroye ubu ubona kabisa hose no mu maso akomeye n'agahanga iri gufwa ryo mu gahanga aya magufwa yo mu gahanga nango ubu yabona neza ariho ubona abengerana ukorosa akantu gatoya gusa kuri ubu kakamambrane cyane gato cyane ni umusore ukomeye pe ubona ko atuje mu mikinire ye atuje cyane ni umusore uzi gutanga amapasi navuga ngo gusohora umupira biriya abadefanseri bo bakina bagapasa neza azabikina neza rwose imipira yagerageje gukoraho ni umuntu ufunga umupira atuje akawupasa neza atuje akaniyangaje rimwe na rimwe ugasanga arawuzamuka nyogeje nko hagati akawusigira aho bari gukinana agasubira inyuma ubona ko ari umukinnyi rwose utuje cyane muri we nagerageje gukurikirana nsanga si n'umuntu uvuga ibintu byinshi aga ari umuntu uvuga ibintu byinshi nama mutabonye na interview ye mu buryo bw'amajwi ntabwo rwose ngo akunda kuvuga niyavuga arabegeye ndimanga yaradidimanga byita tata ntavuga ibintu byinshi rwose yaba yicishikiye ejo abafana ba Rayo bamwerekaga urukundo akoze nk'akantu keza ukabona nyine yarabibonaga ko ari we ariko ntabwo ashamadutse ntibabakire bamaze kuba bakuru kubona yabisariye yabigize ibintu bihambaye yaratuje imyitozo irangiye byose yahise ajyana na Kadima Ndiaye
Kadime Ndiaye bano bakinyi babakundana uzikuri ya mchini ajeze mnijoro jimusu wabanje umu masatani njirango ajira sakumia mjini sijitondo Kadime Ndiaye ayisama garangamu aramugira ati ndangira ahantu ari umvali mwenye wabu numu Senegali doko Omar achijira mwagwa yeko yajeze mwagwa na masatani zijoro sakumire ebyiri nyine ndiyarira rwo munsi ahamagara ngabo ahamagara ngabo yaje haryame eh yandangira aho kuko bageze yageze mu Rwanda saa 6 cy'izaranye nka Kadime Ndiaye atinya mirambo ariko yasahamagara ngabo ngabarambwira ati na hantu bita mu Karumuna reka ngwe voice note umugera ku mumotari uyu mwumvije warabyumva nyine ndaba nabimuhaye ntamurangiye nyine akujyana ngabarambwira ati baramutse neza mota cyenda mujyane mu Karumuna ahantu yitwa kuri Oasisi bita kwa president wa Rayo hameze gutya na gutya nibyo Kadime arabyuka ajya kumureba aranamuzana amujyana iwe kuko sinzi ibintu bateka byabo byo muri za Senegal niba bafite ahantu bagura we nagiye bageza muri Senegal ariko ushaka kumenya ibiryo byabo ariko abasenegali bo n'abantu b'abanyamarine bakunda iriya miceri bayo byitwa isamura yibo na irasamenye mirabo eh nibyo bintu akunda kurya bya byorosha ibintu bimeze nk'ibishu amashufure eh bemeze nk'ibintu by'ibishu bashyiramo imbere ariko nyine by'imboganye eh ariko ntiyavuraho ikintu cyitwa ifi nibyo byo kumuka bavuga yasaba kubora ifi mu byo kurya byabo cyangwa mu biro amera kuri cyane wani karisiyo mu wabu umutse noro nka sportif ngakore imyitozo amugejeje amugejeje nyine barasangira imodoka nyine za kubafata kwa Kadime niko kuza mu myitozo nago nabonye bamwe mu bakinnyi ese muzi ko Fiston Fiston ya mwana wanyuze muri Marina muri AP ari gukora muri Lyon amazi mishwa naramubonye naratunguwe rwose yakoze na mbere yakora akoze Lyon Sport atangiye imyitozo kwa gatanu arimo ntabwo nyine ari Fiston ese Fiston ntari ntizanye kwa Fiston yari muri aya passe ne shot baramureko yajya muri Eskeri bari bamari baramureko baramure AP AP ya muri kwisi kandi nyawe Eskeri yasinye numwa kumwe ko bakora karase ya muri Murera ari mu myitozo oya Eskeri yari yagiye mu nkimizanye yego ariko ushaka kujya mu nkimizanye ugasose yego ushaka kujya mu bitatangajwe amasezerano yarangiye yari kwagiye ari muri Eskeri yari yagiye mu nkimizanye bizaba niba ariko imyitozo muri Rayon Sport iri mu biganiro ya kwifuza like rwose mutoza uzaza namushima ya mwiza wa backup cyane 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 imitima Isaac nago namubonye siramenye impamvu atakoze imyitozo ariko nabajije impamvu ya Rukundo Abdurrahman ndetse n'umutoza bakwe mu ikipe ako n'umuzamu bakwe mu ikipe y'Amagaju umuzamu Patient nawe ntabwo yakoze narabajije bambwira ko basabye uruhushya rw'iminsi itatu kuba basubiye mu rugo gatoya bakazagaruka nyine nyuma y'iminsi itatu bamwe bati ni amafaranga bajyanye kugira ngo bagere wenda ibikorwa bakora birumvikana nk'abantu babari nyine kiritoma umukinnyi yawe kiritoma itajya mu rugo hari n'abandi ariko bavuga bati uburyo asabye mu rushya witwa Papley ati ntabwo byoroshye yaravuze ati niba ari ikintu mwumva mushaka ko nzabafasha mu minsi itatu njye mu rugo rugangura gahunda yitwa gukaraba urayizi abange bati kumpresaru hari igihe umuntu azikwanaguramo ugasigarana zimwe za Cristiano Cristiano ateye kufura 60 yatsinze ababyeyi bagiye kumuha umugisha ibyo bintu ibyo bintu arambwiye bati umuhungu agiye kwikaragira bivuga neza yaravuze ati namwivuza ko zizaba umusaruro murami iminsi itatu niko zizaba nzagaruka ameze neza Hadi. Cyobeta protection. Uwitwa Majariwa. Amazi y'umugisha. Uwitwa Majariwa bwariwa twagiye. Majariwa ni sasu. Na makuru meza kuri ni kindi kimeze Majariwa yakoze imyitozo iri ku rwego rwiza cyane Majariwa cyari wa wundi ibyo kufunga gatanga umupira yambutse mu ibanga rikomeye ni mu cyane watubwiye atarambutse anyuzeho kusumo aracyaye mu rwembe Majariwa meze neza Majariwa yakipera neza Majariwa arapasa baro neza Majariwa meze neza tando arakandagira ntari kare kameze neza cyane Majariwa ni bimuganiriza kwese sefa yakoze imyitozo
urumva ntago batwemera kuvugisha sefe yakoze imyitozo ameze neza omborenga fitina ubwo nari mwegereye yesu yamaguru avuga ko urabona uno munsi wahangaye inyuma uwo hirya gatayo mu ndege uzi umuntu yita simba jibebe yarambwiye umutsi iyo mborenga ikwirukaho ubwubona neza ufite munini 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 narakomeye pe yarambwiye ngo nguriya mutsi simba jibebe uvuga akajya nguriya mutsi w'inyuma w'umurenga uno w'inyuma w'umuntege hano hirya ngo bari inyamirambo ngo imbwa yarasaze ngo iza yiruka ngo iramuruma ngo ku munsi ni murahimbye ariko ni ikinyoma kugira ngo akomeze ukuntu ukomeye ngo iramuruma nyine kuri uwo mutsi ngo irahafata ukunda munenya iruma umurenga kuri uwo mutsi ngo iyo mbwa yakutse amenyo amabwega n'imbwa yashizemo kanini ngo ari umurenga ngo niyo yakutse amenyo ngo umurenga yacyari muzima arakomeye ni urwembe ameze neza mu myitozo yagendaga ameze neza igice nabonye reyo zone z'ubusatirizi ntabwo bimeze neza niyo mpamvu wenda nabyo ntuza iyo departement ariyo watangiye kubitaho turaza no kubigarukaho ariko ahandi hagati ho ni igiceri ni neza ntabwo wavuga ngo n'uyu uzajya ubanzamo ngo uyiyicare by the way na kevin yakoze uteye ubwoba kevin yakoze na kevin ntabwo yakoze ariko mu by'ukuri parishari bameze neza inyuma n'imbere nabonye nta kibazo no mu izamu mazimpaka arimo arabakuba ba kadime n'umwana bazamuye umva yarabakubye ku rwego rwa nyuma ariko imyitozo ya mazimpaka ikomeye akoresha imyitozo ikomeye pe azaba kuri fesito apeli yamutije ayo esi kigali asigaje umwaka umwe yawukinnye muri esi kigali arangije ubona ifurege ekipa imwifuza yamusinyije fesito urumva urebye kuko keveni yakoze mire keve ariko ubwo ntibisanzwe keve ntabwo yakoze keve ntabwo yakoze buriya ni impamvu zisanzwe nta kibazo gihari nta kibazo si n'uko ngo atarahabwa rokirito moya ni uko gusa wenda yari afite izindi kubera ko abantu babyibuke haracyari ukwezi n'icyumweru birenga kugira ngo shampiyona itangire kandi keve ni umwe abantu bagize sezo ndende muribuka ko yagize na match nyinshi mu mavubi zose bagiye bakina na za madagascar ni byinshi yagize mace nyinshi kuba yafata ikiruhuko wenda nk'iki by'umweru nka bibiri bitatu akazagaruka nyuma ibyo ntabwo ari ikibazo ikigaragara rero reyo siporo reka mbwe mu ijambo rimwe naciye ku ruhande ntabwo imyitozo abareba muri kwitabira bikwiye kandi naje kumenya ko babishyize amafaranga ibihumbi bibiri wakwibaza ngo amafaranga amara iki gukodesha bisi itwara abakinnyi byonyine ku munsi ibihumbi mirongo cyenda kubatwara no kubatahana gusa none se ko mutari kujya mu myitozo yanyu biragenda bite cyakora wenda bari bategereje abakinnyi beza ubwo bari bategereje abakinnyi kugira ngo babone kujya bajya bifuza tugiye kubagarukaho mu kanya gato y'abakinnyi ba Rayon Sports ariko hari transfer indi bukubwira ukikubita hasi reka da atari ngiye kuhagera atari ngiye kuhagera yawe ya Iriyase kigarukeho nayo ni ngombwa ariko hari transfer y'umukinnyi w'izina si n'umwe n'umwe ugomba kuva mu bakinnyi batatu icyo bita abakinnyi mpuzamahanga bo mu karere k'ibiyaga bigari umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda b'abahanga babayeho ari muri radari za Rayon Sports umwe mu bakinnyi beza mu karere bakinnye muri shampiyona eshanu zikomeye ku mugabane w'uburayi muri Rayon Sports ari muri radari umwe mu bakinnyi abareba bakunze umutima wabo ukenda sinzi uko navuga kuba ngo reka tuwikuremo tuwukwihere uwijyanire umutima n'uwawe shusho w'abareyo ari muri radari za Rayon Sports abakinnyi bose bahuriye kuko ari abakinnyi bakuze urumva reyo irashaka nk'umwe iyo bombe nigiye gukurikira hano noneho uramubwira ibintu abantu bari buvuge muri uyu mujyi sinzi ukuntu abantu bari bubivuge nikanze nanjye nagize ubwoba kuko navuze nti ibintu birakomeye kandi uwo mukinnyi ugomba kuboneka muri abo batatu agomba gukina ku ruhande cyane kuko Rayon Sports yabonye umuhinga nibyo Lorenzo agiye kuza atubwira yego mugaragu wafatira ibyo nari ngiye kukubwira ni ukuvuga ngo iyi Rayon Sports abantu abari bataza kugira ngo izaba ari ifu y'imvugo rimwe kubera ko turimo tubigarukaho uhereye kuri mediyane yayo ugiye kureba sefu majariwa muhire keve hanyuma bakaba bafitemo
nabo bakinyi n'abandi bakiri barimo hagati iyi Rayon Sports ikintu cyo yeneri kubura Lorenzo nuva ngo ni nimero 9 umariramo ibitego tujye no kugarukaho n'umudenda 7/11 eh 7 nimero 9 7/11 ariko nuva ngo mu bakinyi baba na rukuna buduramani ukina nka nimero 9 ariko wanakina no ku ruhande ariko none wakenewe none baba nimero 9/2 umwe avuga ati nindangara uyu ngo yarafatana na mwanya yarabonetse shabara ubwo nabandi baraza kuboneka ariko ntaraboneka rica my equipe ya Ice Vita Club yo muri RDC Kinshasa itwaye igikombe cy'igihugu ku byikongo yatangaje abakinyi bashya yasinyisha abakinyi bagera muri 7 hita itangira gusezerera gushimira abandi bakinyi yarisanganwe abakinyi bagera kuri 12 muri abakinyi rero harimo uwitwa Prince Junior Elenga Kanga uyu ni rutayizamu waje mu kibuga ekipe ya Vita Club ikintu mu kino nyuma y'igikombe cy'igihugu bwatsinze ekipe yitwa Celeste bagatwara igikombe yabanje mu kibuga yamere nimero 17 nta gitego yatsinze muri uwo mukino uyu ni umukinnyi wagiranye ibiganiro n'ikipe ya Rayon Sports barumvikana ndetse muri iki cyumweru uyu mukinnyi w'imyaka 24 uvuka muri Congo Brazzaville wakina ekipe y'igihugu umukino umwe ya Congo Brazza araza gusinyira ekipe ya Rayon Sports ugashwa ari cyuzi kuri transfer n'uyu mukinnyi uyu musore uko uyu musore uko byagenze kugira ngo Rayon Sports imubone ubundi Rayon Sports byari bimaze igihe byumvikana gushaka abakinnyi bakina ku ruhande iza kumenya ko muri AS Vita Club harimo abakinnyi basezerewe 12 banditswe n'ibitangazamakuru ariko ngo hakaba abandi batandatu batanditswe mu bitangazamakuru byo muri Congo ariko nabo basezerewe bivugwa ko muri abo batandatu basezerewe na Vita Club ariko batanditswe harimo n'uyu musore Prince wavuka muri Congo Brazzaville birumvikana ariko ekipe yarabitangaje yego narayibonye kuri Instagram yo bamushimiye bamukore graphique baramushimiye icyabaye rero muri Vita Club uyu mukinnyi yayijemo avuye muri Otohodoyo iwabo muri Congo Brazzaville Otohodoyo niyo kipe ikomeye hariya nitwara ikombe nisohoka muri Champions League ni kipe ikomeye cyane muri Congo Brazzaville urumva yanaje batwaye shampiyona yanatsinze ibitego 13 none no mpamvu nyine Vita yamubengutse iramugura afasha na Vita Club gutwara ku byikongo ikombe cy'igihugu cya Congo nyine Congo Kinshasa yanabanjemo kuri finale yego yabanjemo uyu mukinnyi mu by'ukuri ngo siwe gusa mwiza wasezerewe kuko ngo ikipe ngo irimo amavugurura ateye ubwoba ngo uretse no mu bakinnyi 18 basezerewe urumva ari benshi ngo no mu batoza bungirije ba fitness n'abandi ngo benshi bagiye basezererwa kuko ngo ikipe ngo abonye umufatanya bikorwa mushya w'umunyaturikiya ngo azana umutoza w'umunyamaroke Ewan ngo yakoze ikintu bita gukubura ngo yakuyemo abantu benshi cyane ni niyo mpundura nyine yajyanye uyu musore Prince Elenga Rayon Sports rero ngo ntabwo ari uko ari umukinnyi mubi yabonye ahubwo ni uko ari umukinnyi Vita Club wenda yasezere ariko abareba bakavuga bati ni kabiri kangahe ni gatatu kangahe umukinnyi asezererwa abantu bakavuga ko atagishoboye atariko yaza hano mu Rwanda ukabona n'umukinnyi mwiza urugero rwiza Rayon Sports yabonye Ruvumbo itamuguze yewe no kugira ngo nabagaruke yari yamurekuye barongera muzana yo gutera igiceri ariko arongera ba MVP hano muri shampiyona iri yamaze sezishize yego ntabwo bisaba ko umukinnyi abaguzwe birashoboka ko umukinnyi mwiza wamubona ku icyiza ni muto umukinnyi w'imyaka 24 ikintu maze gukina amakipe abiri akomeye atwaye ibikombe Vita Club ndetse na Otohodoyo Rayon ngo imufitemo icyizere gikomeye barizera yuko ngo ari bugere mu Rwanda muri iki cyumweru agasinya urumva biranoroshye kubera ko yasezerewe na ekipe ntabwo ari transfer igoye cyane uyu musore akina ku ruhande ni umuwinga cyane kuri 11 kuko akina ishinryo cyangwa agakina nka nimero 9 ngo ni rutayizamu
ariko mwanya uri tipike nyene no gukina 11 umu mukinisho ndyo acyo muso nyene yasatira ayo rero urumva ku rwo ruhande rw'umuso bagize bate barwanye mu kiri barwanye mu kiri uribaza ngo uri buje ku ruhande rw'uburyo rero ninde yego kwitanya ko umusimbura wabataka gomba kuba rinde umwataka gomba kuba rinde Chabarara Chabarara utarasinya utarasi twibukiranye yuko Chabarara tumukoyo Rayon Sports zagura umwataka ukomeye ka record ku mafaranga meza yego miliyoni zitari mu 50 niko bivugwa nibitaba ntihazagere nuvuga ngo rwaje waratubeshye njye nkubwira ibintu byo muri equipe singe ugura abakinnyi njye nguha makuru icyo mba nakoze nuko yashaka no kuyatangaza kuboneka no kutaboneka kwabo iyo si dosiye ndebe njye ntabwo ndi score sinzi na Jean Fidèle Rayon Sports ifite umwe muri aba bakinnyi batatu yifuza gusinyisha kubera impamvu zikurikira reka manze mubwire impamvu eshatu mbone kugaruka kuri ayo mazina koresha iminota ibiri impamvu ya mbere Rayon Sports ngo ikeneye experience cyangwa se abakinnyi b'abarideri muri groupe yayo abayobozi abayobozi mukinnyi waguha ibintu mu kibuga ariko wanafasha mu kuzamura mentalite ya ekipe icyo ni kimwe cya kabiri Rayon Sports ngo ntikeneye umukinnyi uza kuyihenda bihambaye kuko amafaranga aba arashaka kuyagura rutahizamu yego ingingo ya gatatu Rayon Sports ngo yizera ko abo bakinnyi bose umwe muri abo batatu ngo bagifite ibyo gutanga ku rwego rwa shampiyona y'u Rwanda tugiye gukina bagifite ibyo gutanga bisobanuye ko atari abakinnyi batoya atari abakinnyi ariko atari abakinnyi bashizemo agasukari mu karere k'ibiyaga bigari dufite abakinnyi bake cyane bashoboye gukina mvuze akarere k'ibiyaga bigari kongo ibirimo reka muri birimo cyane reka muri mu kongo cyane tufate East Africa cyane tarimo kongo Kinshasa ya ndi yake n'abakinnyi bake bashoboye gukina muri championnat eshanu zikomeze ku mugabane w'u championnat zihe ubwo no kwa mu Bwongereza mu Faransa mu Budage mu Italiyani mu muri Espagne yakinye mu yihe umukinnyi wakinye muri championnat w'u Faransa akaba ari umukinnyi mpuzamahanga w'umurundi ese ni biki banereje biri gutuma na bwiti transfer ni sansu nge sinzabasoma ku mazi amazi aha sport mujye mu nyakuri amakuru yanyu amakuru yanyu arimo ibibazo reka proteje nka pamplay na reka nsome ku mazi proteje nka pamplay mere we nawe njya gukaraba umukinnyi axe reka tu fore umukinnyi wa kimwe w'umurundi wakinye muri championnat w'u Faransa yakinye muri ka wakinye muri ka Saido yitwa Saido ntibazongiza Saido ntibazongiza muri seze ebyiri zishize yarimo top scorer ba shampiyona ya Tanzania iyi seze ishize niwe wakinaga nka force 9 mu ikipe ya Simba Sport Club Saido aracyahamagarwa muri ikipe nasiyonale y'u Burundi inama ku rugamba Saido ni umukinnyi wamenyekanye kera za 2005-2006 cya gihe ikipe ya APR itsindwa na Sport Club vira bitatu ku busa hagezwe mu kinyi twa Bernard Mwarara umunyakenya wari uvuze ngo aracyarimo agasukari sha wakoze kutavuga isukari pe na gasukari kandi se si mukuru ni mukuru pe muna 2006 yarazwi ayo makipe rero na APR zaramwifuje icyo gihe na 2006 na APR yamwifuzaga mu kwa mbere gusa uretse uyu nguyu hari n'undi mwene wabo wa kabiri ubwo uwa ngo arafitinga muri bakenya bakenye muri ligue eshanu zikomeye ziburayi uwa kabiri ariko aragoye ahenzereyo umukinnyi wa kabiri yitwa Cedric Hamis Cedric waranasabareye ikintu kimwe ariko ibwira ngo mumpereze umushahara w'ibihumbi bitatu by'amadolari ku kwezi cyo mumpero kiritoma basinyira umwaka Cedric Hamis uwo amafaranga wari kubahenda uwa gatatu ibiganiro byaranabaye yitwa kapiteni Niyonzima Haruna fundi wa soka umwe muri abo batatu rero uri kubaganiriza umwe ngo arashaka kumuzana agakina uruhande rumwe agakina urundi ruhande